nyanja cyangwa se urimo uroga umanukamo, biba bisa nk'ibikureba. Muri make biteye ubwoba rwose. Ibi binyabugeni ubisanga mu nyanja ya Karayibe. Haba ari naho hantu hateye ubwoba cyane, ari naho bakuye ririya zina Park of Terror. Harimo ibibumbano birenga 500. 500 ni ukuvuga ibibumbano birenga 500, ni byinshi cyane. Kuba wageramo byonyine wagira ubwoba. Mu myaka 30 ishize havumbuwe gari ya moshi yo mu myaka 1850 yavumbuwe munsi y'inyanja. Kugeza ubu nta muntu urabasha gusobanura uburyo iyo gari ya moshi yaba yarigeze aho. Bamwe bati yaba ari ibindi biremwa cyangwa ibivejuru, ariko se nawe niko ubyumva? Iyi gari ya moshi yaba ituruka ku wundi mubumbe? Urabitubwira muri comment bitewe n'uburyo ubibona. Ku mwanya wa gatandatu ni igishushanyo cyo mu Buyapani. Iki gishushanyo cyitwa Lagoon Monument kimaze imyaka igera ku 5000 mu mazi ku nkombe y'Ubuyapani. Abantu bamwe bavuga ko ari ibintu byagiye byikora uko imyaka igenda ishira, ariko abandi bavuga ko byakozwe n'abantu. Nawe icyitegereze neza, ongera witegereze, ongera kandi gato, noneho tubwire muri comment wowe urabibona ute? Ese cyakozwe n'abantu cyangwa ni ibivejuru? Ese bundi ibivejuru byo wemera ko bibaho? Hari indi video yacu ibivugaho, ushobora kuyishaka muri video zacu zabanjirije. Reka dukomeze ku mwanya wa karindwi. Hari umugezi uri munsi y'inyanja. Yego, ni umugezi w'umunyu uri munsi y'inyanja. Umva aka kantu, ni umugezi uri munsi y'inyanja. Abantu benshi baribaza niba haba habamo amafi cyangwa ibindi binyabuzima biba mu mazi, ariko ntabyo tuzi twese. Nawe witegereze neza maze uratubwira muri comment. Reka dukomeze ku mwanya wa munani. Uyu ni umwobo uba mu mazi. Nyivuga umwobo ntawe utamenya icyo ari cyo, kuko imyobo cyangwa se umwobo ni ikintu gisanzwe, ariko cyane cyane kwirebera. Gukora subscribe ho ntabwo ari ikintu gikomeye cyane, ushobora kubikora n'ubu ngubu cyangwa n'ubutaha, byose ni wowe. Ndagushimiye cyane, ukomeze ugire ibihe byiza.